Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Twakwibukiranya nanone ku nyungu za bino bihe by'imbeho biba byatangiye ku bantu batuye mu bihugu byo mu burengerazuba bw'isi, nka batuye muri Amerika, batuye Canada, batuye muri Europe ndetse no muri kontine ya Asia. Nanone nabo bajya bagira ibihe by'ubukonje, no muri Afurika nuko ngo hari ibihe bijya biza by'imbeho, aho usanga ibihe by'imbeho ibyo twita winter, usanga ijoro riba rirerire kurenza amanywa. Hari ibihugu usanga ijoro riba rirerire kurenza amanywa, bukaba bushobora kuba izuba ryarenga saa kumi zo kumugoroba, izuba rikaba ryarenga bikiri saa kumi zo kumugoroba. Bimwe mu bihugu bajya bagera muri ibyo bihe nk'ibyo ngibyo. Hari ibyo umuyisilamu yagakwiye guprofita muri ibyo bihe. Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'ani yarahiye ku bihe bibiri bikuru kurenza ibindi bihe, li ilafi quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf. Allah yarahiye ku gihe cya ash-shita niyo winter cyangwa se igihe cy'ubukonje cy'imbeho, was-sayf as-sayf ni cya gihe cy'ubushyuhe. Ibi bihe byombi rero Imana yabivuzeho muri Qur'an, bifite amasomo menshi dukuramo muri ibi bihe bibiri, ariko ndagira ngo mvuge ku gihe cy'imbeho. Inama na abayisilamu batuye muri bino bihugu, usanga bwira vuba mu gihe cya winter nuko amanywa ari magufi icyo gihe muri winter. Iyo amanywa ari magufi hari inyungu dukuramo. Inyungu ya mbere nabwira abayisilamu nuko ni byiza cyane nk'umuntu ufite iminsi yishyuzwa muri Ramadhan zagiye zitambuka iminsi yishe, yagakwiye guprofita akayishyura mu bihe bya winter, kubera ko amanywa aba yabaye magufi ndetse hari n'imbeho, bituma umuntu atabasha kumva inzara cyane, bitandukanye no gusiba mu gihe cy'izuba ryinshi aho usanga umuntu akoresha imbaraga nyinshi cyane n'umubiri ugacika imbaraga cyane. Ariko mu gihe cy'ubukonje, mu gihe cy'imbeho, umunsi ntumenye uko urangiye, amanywa ntumenye uko arangiye. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ijoro riba rirerire saa kumi magharibi bigeze, subhi ikinjira saa kumi n'imwe za mu gitondo. Ijoro ni ijoro rifite amasaha menshi cyane, bisobanuye ngo umuntu waryamye saa mbiri z'ijoro saa tatu birashoboka ko saa cyenda yaba yicuye. Ni byiza ko yabyuka agasari tahajudu, nubwo wasarira ebyiri zonyine mu ijoro. Allah yavuze ku bantu babyuka, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hari ugusari tahajudu rero nubwo wasarira ebyiri. Icyo nacyo ni icya kabiri cyiza. Ibyo ni ibintu bibiri nifuje kubabwira bikuru umuyisilamu yaprofita gukora cyane muri bino bihe by'ubukonje. Hari uguprofita amanywa, umuntu akaba yasiba sunna yo kwa mbere no kwa kane, gusiba bedha. Hari ukwishyura iminsi umuntu yishyuzwa muri Ramadhan, ndetse hari no kuba umuntu yasari nijoro, cyane ko iswala ya nijoro ifite umwanya ukomeye mu Buyisilamu, no kuba wabwira Imana ibibazo byawe ukanayiganiriza uyiririra, nubwo wasenga raka ebyiri zonyine. Ndetse no muri hadithi ntumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam itubwira ko raka ebyiri umuntu asenze mu ijoro zituma Allah muhanaguraho ibyaha. Icya gatatu, hari ukwambika abantu bambaye ubusa. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam muri hadithi aratubwira ati man kasa mu'minan min uriyin, umuntu uzambika umuntu wambaye ubusa umwemera. Abamenyi bakatubwira ati nubwo yaba atari umwemera kumwambika, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala arakugororera. Uzambika uwambaye ubusa, Allah azamwambika mu myambaro yo mu ijuru. Bityo nuba hari nk'abantu baba homeless cyane cyane mu bihugu by'abazungu, murabaza aba homeless baba ku mihanda no muri Afurika baba hari, igihe ubona igihe cy'imbeho kije ukabona hari umuntu uba ku muhanda, burya nubwo wamuha umupira utacyambara cyangwa se ukamuha n'umupira wambara, kuko utanga mu byiza nibyo byiza kurenza, ukamwambika, ni impamvu yuko nawe Mwenyezi Mungu akwambika mu ijuru. Ibi rero ni ibikorwa bitatu bikuru nabahamagarira. Allah dushoboza dutere inkunga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.